nongeye kubashimira mwese tubana umunsi ku wundi. Ibi bikaba ari ibintu by'agaciro cyane kuba mufata umwanya wanyu mukatwumva mukadukurikirana. Nkuko mumaze kubimenyera rero twaramwihaye turamukomeje n'Indimbati. Uyu munsi ukaba tugeze kuri episode ya 5 y'iki kiganiro The Hot Magazine kuri uyu mugabo, aho tugenda rero turebera hamwe video ze zagiye zica ibintu zigasetsa abantu benshi duhereye igihe yatangiye kwamamara. Hereka nkubwire ko rero iyi episode ya 5 yo ari umuriro, ndetse tukaba tugiye kurebera hamwe video zigera kuri 20 muri episode, ndetse uranyumva kuri mikoro nka Samuel Mugisha. Iki kiganiro cyo ni The Hot Magazine, ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Dukomeza na episode ya 5 kuri Ndimbati. Gusa nkuko mubimenyereye mbanza kubakubita icyo bita bonus video, aho abari video itari ya Ndimbati gusa nanone isekeje banaguteguriye buri munsi uko mbagejeje ikiganiro The Hot Magazine. Bonus video rero y'uyu munsi ni yihe? Wowe icyo ngusaba ni ukwitegura guseka ubundi tukabana mu kiganiro kugeza ku musozo. Dore ni ngiyi hano. Okay, yo ikaba yari yo bonus video inaguteguriye kuri uyu munsi, ndetse nihuse cyane reka mitemba kubita video ya mbere muri episode ya 5 kuri Ndimbati. Ikiganiro ni The Hot Magazine. Wowe bitawagire kumona kaguhake. Ubwo ukomeza kunkoraho, nk'ubwo ngo ukomeje kunkoraho nturusi gashibuka urabona twabigeza dute. Bitwaye ikise tukayicira ibyonnyi gashisha nkawe koko kandi sha mama safu yashibuka sha nkacimizo nkayikubita kuri ako kabuno ka wundi kagato kazi kawe umeze unshotora tuza ngweke hako kandi harimo agasururu de waje tukamugasuru uramenye gira gahanga gato nkakarendera ugumati uramenye nese nk'ukoko ufite ubwoba bw'ubusa nese ko n'ubundi wakurasheshe topito cyangwa kabana kugira nabi ko ntaho hari. Hakajyaho komanteri zikabijana. Reba komanteri ijana. Kigabo kiraturumbiye ndakurumbiye swantunze birantunze wowe wa muntu we urabona ndakurumbiye urantunze uri umugore wanjye urabana banje kuko dufite uburyo tubayeho mu muryango. Ekoye urimo urarya ariko muba mwumva nk'ubwonko ngufuri bukoresha butondekanya amagambo avamo interuro yo kubasubiza mubajije ubusa utakabaye gutekereza ikindi gikorwa cy'iterambere. Nta soni. Ariko se papa sava ayo magambo yose ududubiza uyakuye ko wowe sokuye hehe ayo ngayo utondekanyije umbaza ubusa urambaza ngo ndimo ndarya ntago bibona none se usanze ndimo gukata u Rwanda rwo guhoma inzu ubu ndimo ndashituriye nk'ibirondwe ndimo araza kugenda ajyane madederi ku ruhande agarara hamwe nyine ariko ubu ufite amatsiko yo kuba watubonana nkuko sabe ngo aba afite ayo kumbona nteruye uruhinja. Ndimbati arakabebe cyabimeze abyibushye gutya ni ikintu byose icyo rero cyaba ari ikibazo. Oya ako kabebe se ahubwo sako kabebe kaba kagisimbizwa kakagera ejuru. Ako kabebe impano Ndimbati yarayatanze kuri Saint Valentin ariko yari umutuku yari umutuku yari umutuku nyeka ko buriya Saint Valentin rega ifite n'izina ngo niya bakundanye. Twebwe rero ntiturabakundanye ahubwo turababanye.
ubwo nawe rero bizabe bityo. Amen. Igihe uzaba ubishoboye. Nanjye ngomba kuzambishoboye ko nawe urabishoboye kandi simbizi. Biriya Ndimbati yakoze nibyo bye. imwe ya miss Ubwo rero cyangwa urumva oya ibyo ngibyo rero Cheetah Magic. Hejuru wambaye iriye bara biterwa n'urireba. Yesu Kuri njye waryambaye nge ndariza ahubwo urabona ririye. Yesu we. ndakubajije ngo hejuru wambaye irihe bara niba ko kuri ziri tubwiye Urabona atari ubururu se. jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Nge nabyutse nambara ubururu. Ku maguru urabona ko hari umukara. Yesu Hahiye koko. Hadashyase. Ahubwo twimanukire. Ngwiki Hahiye. Umva. Ambonye. nese urajya mu Oya tugende twagukererwa. wambaye ibyo se Wiki wajya ngo ubwoko Papa bwa Sava Toko wagira ngo ahari nta nubwo uzi bigezweho niko. None se uyobewe kubukwe mu bukwe umuntu cyangwa uranye. hanyuma kandi kuva natwita sinzi ikibazo mfite, mba numva nshaka kugura ndeba amafaranga imbere yayo. amafaranga Gapfe nawe gahambirwe gakubwe n'umuruho. Ndimbati. Muri. Araja. Dorumujeni mwiza mu musanganira. Araja. Neho iyi hene rero. Iyi hene muri kuyireba? banzu isenge Mureke muze tuyisengere. Muze tuyisengere. Umva. Shiramo akaririmbo. Shiramo akaririmbo we. kaya karirimbo se Shiramo akaririmbo ntanga icya 10 cy'imbavu na kamwe ka cya 10 cy'imbavu n'amataye. Kashiriremo we. Yo. Kashiriremo. kavuga ngo iki se kutabimbwira nyine Icya 10 cy'amataye. Icya 10 cy'amataye. Icya 10 cy'imbavu. Icya 10 cy'amataye. Bayikuyeho mbaye mushya. Abogoshe nabo nta mpuhwe bagira. Ni ukuvuga ngo kuraho agahita asenya ako kanya. Nayibonye byarangiye.
Ndimbati hanyuma yitsinzi y'Amavubi oya ngewe nari nabivuze ibyo abantu bose bavugaga bakayiha kuvuga ngibyo nari nabivuze ko ntabwo u Rwanda abana bacu bari kurutanga ntibishoboka reba haya hakurya se byandi byawe byo kwiyemera warubizwe Amavubi bikore uzabaze yewe icyo iyo nahagurutse mba nahagurutse hanyuma ubu n'iki wabwira noneho abanyarwanda biteze kubona u Rwanda muri kimwe cya kane abanyarwanda nimumenye ko natwe abana bacu bashoboye turashoboye Ndim ano bemeze bite none muri iyi minsi nagenda ngerageza kurya udusahane nka tatu kumutwe kugira ngo nzibe icyuho cy'igihe byari byarananiye oya ibyo byari byarakoraniye zo mbona na apeti ufite oya ndafite mbona nabuze aho mbihera Yeah. Papa Sava. Papa Sava hahiye ko kadashas ahubwo twimanukire Kuki? hahiye umva amboye Nese urajya mu oya tugende twagukererwa wambaye ibyo se wiki twajya ngo ubwoko bwa Papa Sava wagira ngo ahari ntabwo nta nubwo uzi bigezwe wakibwirwa n'ikije ndashaka ko unsobanurira ukuntu uva ahangaha twicira isazi mu maso warangiza ukagenda ukaza wasinze ukaza unturira imibi y'inzoga usurira imisuzi y'inyama indi ikagenda ikabyimba ikangana iki ariko nta ntugakabye ngo singakabye ndimba ngo singakabye ndashaka kumenya iriya sereri uzunzanaho unyituraho ni igicuro urwaye n'ubuhe bwoko bw'isereri buriya buretse wowe uri mu biki ntabwo batubwiye ko tugomba guhana intera ntabwo bigaragara hano subira mu mwanya wawe subira mu mwanya we kandi wambare neza agapfukamunwa reba nk'ubu coronavirus igeze muri korari yacu bamwe bajya mu kato abandi bakajya mu bitaro kiliziya yacu bakayifunga kubera wowe umwe no muri repetisiyo tugiye twirinda coronavirus twagiye agiye kungurisha nayibonye turagiye batwitse hejuru cyane zamura ugafate n'agakaboro uri ku kiguru tw'umugozi ibintu byose turabizi kubitwara bigereye umugabo ararenze indege ngo arayigurutse cyane izo zikaba zari zo video 24 guteguriye kuri uyu munsi aho twareberaga hamwe video zigiye zitandukanye zaranze umugabo Ndimbati ndetse mutaragenda reka mpite mbakubita icyo bita outro bonus video cyangwa se video iri bonus isozera ikiganiro cyacu cy'uyu munsi.
iyo rero akaba ariyo video itugejeje ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi aho twagenaga turebera hamwe video zitandukanye zagiye ziranga umugabo Ndimbati ndetse uyu munsi twarebaga episode ya 5 y'iki kiganiro The Hot Magazine. Reka nizere ko muri episode ya 6 tuzaba turi kumwe ubutaha. Ikiganiro cya The Hot Magazine kugira tujye tubana bikoroheye cyane muri iki kiganiro n'ibindi bitandukanye tubagezaho. Wowe manuka munsi y'video wirebera ahantu tukuranditse ijambo subscribe hakande tuzajya tubana mu biganiro byacu byose n'iki ngiki kirimo mu buryo bukoroheye cyane. Hakuri mikro wumva Gasamweli Mugisha, reka tuzasubira ubutaha.